Muri iki gitondo cy'uyu munsi wa none nzindukanye agahinda kenshi. Amakuru yose ko baravuga ko Makanika yapfuye, kandi abantu baba bakwirakwiza aya makuru, yego bishobora kuba byabaye, ariko nta gihamya murabona. Abantu baba bakwirakwiza amakuru banatuka n'u Rwanda cyane mu buryo bukomeye. Hariho ibinyamakuru tumaze kumenya, tuzi, dusanzwe tuzi, bikorera hano muri Amerika. Ni ibinyamakuru by'ibipfu gusa. Abantu bose baza baja kuri ibyo binyamakuru ni abananiwe ingo, ni abatarashaka nabo batoshobora no gushaka, ni abantu b'ibipfu gusa, nibo baba bari kuri ibyo binyamakuru batuka u Rwanda, ngo u Rwanda nirwo rubamaze, ngo nirwo rubishe, ngo n'ubu nyine nibo baba bakwirakwiza inkuru, bakwirakwije inkuru hose ngo Makanika yapfuye. Ntawe urabona ifoto. Bagiye banahuza n'amafoto kugira ngo babone uko batuka u Rwanda, ngo nibo babishe, ngo nibo bishe Makanika, ngo drone ngo niyo u Rwanda. Reka mbabwire mwa bantu mwe, Abanyamurenge, reka mbabwire, ururimi rwacu, inshuti zacu, abandi bantu, ururimi ruri very dangerous. Mwebwe muritwa ko mumeze neza, ariko hari abantu benshi muri kwicira ubuzima kandi muvukana baso. Ikimbabaza, bamwe muri aba batuka u Rwanda, base bari i Rwanda, bakuru babo baba mu Rwanda, banakorera no muri leta. Ese mutegereje ko umuntu azobashira amafoto yanyu hano hanze? Urumva? Kandi icyo nsaba u Rwanda, ndasaba ko aba bantu birirwa basebya igihugu rwose, jewe muzansabe lisite yabo, nzayibaha. Nimwe mwishe abantu, nimwe mutumye n'Abanyamurenge bapfa, ni mwebwe muhamutuma Abanyamurenge bapfa. Mwebwe mwe mwiyita ngo murabere, nimwe mwangaga Makanika bwa mbere. Mwamwangaga ngo Makanika ngo yanze ngo gusanga Gisegeti, ngo yanze gufatanya na Masunzu. Ariko kubera mbese gahunda yanyu, plan yanyu mufite, ntimuteze kuzoyigeraho, kuko muri bipfu mwese. Nta muntu n'umwe ugira ubwenge muri mwese. Ko murumva ndabatutse, nimushake mwiyahure, mujije gushaka uburozi mu bunywe, kubera ko nabatutse. Muri ibipfu mwese. U Rwanda murarushaka iki? Murashaka iki mu Banyarwanda? Ni iki mushaka? Gisegeti arabananiye. U Rwanda murarushaka iki? Rwabagize gute ko rubahekeye, rubafitiye bene banyu, ko arimwo buzuye? Mushaka iki? Makanika ntimumukunda, tuvuge ngo ni urukundo se? Mu minsi ishize mwamutukaga, mwamwangaga bimwe biteye ubwoba, mwangaga Makanika ku burunuka, mumwanga mutamukeneye. Urumva?